Muraho neza, amazina yanjye nitwa Nathan. Ngiye kubasobanurira uko business ya Fortune Retail iteye ndetse n'uburyo ikora. Fortune Retail ni business nshyashya imaze igihe gitoya igeze mu gihugu cy'u Rwanda mu kwezi kwa karindwi. Business yizewe kandi ikora. Business ushoramo amafaranga yawe bakakungukira. Business gufunguramo account ari ubuntu. Business iyo we ufunguye account bwa mbere baguha amafaranga 200 y'ikaze. Ukimara guhabwa amafaranga 200 y'ikaze, ubu ushobora gutumira abantu, hanyuma wamara kubatumira ukajya ubona komisiyo y'amafaranga 10% yayo uwo watumiye yashoye. Ikindi ni uko ukimara gufunguriye akawunti, iyo ushoye amafaranga mu buryo bwo gushora amafaranga ku mashini nk'uko muri kugenda mubibona, amafaranga mu bushobozi bwawe ufite guhera ku mafaranga 1,000 ushobora kugura imashini. Imashini y'1,000 rero yunguka bakungukira amafaranga 300 mu minsi ibiri, naho imashini y'amafaranga 2,200 bakakungukira amafaranga 360 nk'uko ngiye kujya mbibereka muri iyi video. Icyo usabwa niba utarakanze subscribe kuri iyi channel, nagushishikariza gukora subscribe, ugakora share, comment na like. Kwagiye. Iyo ushoye amafaranga 2,200 muri iyi application cyangwa muri iyi business, mu minsi 7 baguhereza amafaranga, bakungukira amafaranga 560. Icyiza cyayo ni uko ayo washoye nayo wungutse yose uyabikuza waba ukoresha mobile money cyangwa se Airtel money. Iyo washoye amafaranga yawe 4,000 mu minsi 15 bakungukira amafaranga 3,000, aho aya mafaranga 4,000 washoye ndetse n'aya yinjiye 3,000 ushoboye kuyabikura yose uko ari amafaranga 7,000 akaza kuri konti yawe. Ibutsa ko ushoboye kugura imashini y'amafaranga 30,000 ukaba wayabikura mu minsi 100 bakungukiye amafaranga 2,285, aho uba winjiza 2,550 ku munsi, ariko aya ngayo uyabikura mu gihe cy'iminsi 100 akaza kuri konti yawe. Niba utarafungura akawunti, reba iyi video urebe uburyo ushoboye gufungura akawunti kuri iyi website cyangwa muri iyi business. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu wafungura akawunti muri Fortune Retail. Fortune Retail ni business abenshi mumenyere cyangwa se hari n'uyimenye bwa mbere. We icyo usabwa ni ukureba iyi video kuva itangiye kugera irangiye, nkakwereka uburyo funguramo iyi business cyangwa se iyi account muri business, hanyuma ugatangira gukorera amafaranga. Mbere na mbere, niba ufite invitation code cyangwa se hari umuntu wagutumiye muri iyi business, we icyo usabwa nta kindi ni ukuza ugafungura link wahawe cyangwa se murasanga link muri description mo hasi. Ukimara gufungura link bahita bakuzana muri browser yawe ahantu hameze gutya. We urahita ukanda ahantu handitse register, ukimara kufungura bahita bakuzaniraho wuzuzamo nimero yawe ya telefone
ndetse na password. Tukozemo nimero hano turi buze gukoresha. Nguba ikeneye iyi link murayisanga muri description. Nawe ube wakwifungurira account muri Fortune Retail. Hano turashyiramo password. Password igomba kuba ari ndende kandi ikaba igizwe byibuze no guhera kuri ku nyuguti esheshatu, imibare itandatu cyangwa se inyuguti esheshatu kuzamura. Tukimara gushyiramo password rero duhita dukora sign up. Ngiye kubera ko nsanzwe mfitemo account, icyo ndi bukore ni ukuza muri application yanjye nkahita nza ngakoramo login. Ni Fortune Retail, muraza kuyireba mo hasi muri description. Ndaba nayisizeho ube wayidownloadinga cyangwa se uyidownloadingire muri browser yawe. Ukimara gufungura application urategereza, hano barakubwira iyandikishe kugira ngo ubone ibihembo n'amafaranga 200. Ukimara kwiyandikisha rero uhita uhabwa amafaranga 200. Hano ndaza nshyiremo ya nimero yanjye ya telefone. Nze nshyiremo nimero yanjye ya telefone. Ndaza hano ahangaha handitse mi ngiye kubera ko nsanzwe mfitemo account nkore login. Yes, ndabona login successful. We rero icyo uri busabwe nta kindi, we uraza muri account yawe ahangaha handitse mi, uze hano hejuru kuri profile yawe urebe neza niba nimero yawe ya telefone mobile number irimo neza, amazina arimo neza, password ushobora kuyihindura cyangwa ukayireka. Urebe niba nimero yawe ya telefone yemeje umara hejuru ihura neza n'iri kuri WhatsApp. Garuke hano inyuma ugira wenda bikorohere. Ushobora no guca hano setting ukabahindura ururimi, harimo Ikinyarwanda, harimo Igifaransa, harimo n'Icyongereza. Mbese wahindura ururimi bitewe n'icyo wumva, gusa Icyongereza nicyo aba ari sawa. Ikinyarwanda cyo haba harimo amagambo asa nk'akomeye. No, sasa kugira ngo uzajye ubasha kubikura nabwo urareba neza niba nimero wemejemo yo kubikuriraho ariyo, cyangwa se urebe niba hari nimero wemejeho cyangwa se niba ntayo. Niba ntayo uraza kuri urabona handitse add card, ahangaha hari nimero ngiye murabona ko harimo nimero, ariko niba we ntayirimo uraza uyadding. Niba nanone warayanditse nabi ukibeshya uraza editing iyi nimero ukuruye ujyana ibumoso, urakurura ujyana ibumoso uhita ubona ahantu handitse edit, urahita ukora kuri edit
Yego, murabibona hano nimero ya telefone ndetse n'amazina. Nurangiza numara kubyemezamo uhituza ukore confirm. Byemeze. Niba kandi nawe wenda ukeneye kuba watumira icyo uri bukore nta kindi, uraza nyine aha handitse invest, wazano kuri share, wekuzano kuri share. Uzano kuri share urahita ubibona hano, uraza ukore copy ya download link hano. Ubwo iyi link nawe ushobora kuyihereza umuntu akakwinjirira. Nibyo ngibyo nagiraga ngo mbereke aho mutasobanukiwe, murabishyira muri comment, muratanga comment, wenda habe hari ikindi twazabereka ubutaha. Murakoze, bashishikariza gukora subscribe, share ndetse na comment.